Muri icyo gihe Yesu yariho yirukana roho mbi yari yagize umuntu ikiragi. Roho mbi imaze kumuvamo, ikiragi kiravuga, abantu bose baratangara. Icyakora bamwe mu bari aho baravuga bati, Belizebuli umutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi. Naho abandi bamusaba ikimenyetso kivuye mu ijuru bamwinje. Yesu amenye ibyo batekerezaga arababwira ati, ingoma yose ibyaye mama hari irarimbuka n'amazu ya yose akagwirirana. Niba rero sekibi ibyaye mama hari, ingoma yayo izakomera ite? Kuko muvuga ngo roho mbi nzirukanisha Belizebuli. Niba ari Belizebuli nirukanisha roho mbi, abana banyu bo bazirukanisha nde? Nibo rero bazababera abacamanza. Ariko niba ari urutoki rw'Imana nirukanisha roho mbi, nuko ingoma y'Imana yabagezemo. Iyo umuntu w'umunyamaboko kandi ufite intwaro arinze urugo rwe, ibye biba amahoro. Ariko iyo haje umurusha amaboko akamutsinda, akamwambura intwaro yari yiringiye, amunyaga ibye akabigaba. Utari kumwe nanjye abandwanya, n'utarunda hamwe nanjye abanyanyagiza. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ni ryari nshobora kurwanya Yesu? Ni ryari nshobora kurwanya Imana? Ingaruka zo kunangira umutima no kutumvira Imana ni izihe? Nakora iki ngo ndusheho kurunda hamwe na Yesu no kurwana ku ruhande rwe? Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Isomo rya mbere twumvise ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa 7 umurongo wa 23 kugera ku 28, byongeye kudufasha gutekereza ku byabaye mu mpera z'ikinyejana cya 7 tugana mu kinyejana cya 6 mbere ya Yesu Kristu, aho Yeremiya yari umuhanuzi uhanurira umuryango w'Imana, uhanurira Yuda, ariko ntibamwumve. Kubera iki batamwumvaga? Baba bami n'abandi bafashaga abo bami bakomeye bo mu gihugu cye, baba rubanda, abaturage, baba abasaserodoti, baba bakomeye mu muryango w'Imana, ngiye kuvuga ngo bakekaga ko bagezeyo, bari baradamaraye. Kandi mu gihe igihugu cyari gifite ubukungu, uburumbuke, babona bameze neza ku bigaragara inyuma. Ariko kandi si n'ibyo gusa, bari biringiye abanyamaboko b'abaturanyi za Misiri n'ibindi bihugu bari baturanye, bafitanye rwose umubano ukomeye mu by'umutekano, mu by'intambara, gutabarana, mu bukungu, ku buryo bavugaga bati, hagize n'ibindi bihugu bidutera, inshuti zacu zadutabara. Hadaciye kabiri hagaragara ibimenyetso by'uko Nebukadinezari umwami w'i Babiloni ashaka gutera Yeruzalemu. Yeremiya agenda abwira umwami, yari Sedekiyasi icyo gihe, ati, nyagasani, Nebukadinezari uriya guhangana nawe ni ikosa rikomeye, yaba mwebwe, yaba abandi bategetsi, yaba rubanda, twese abaturage ba Yeruzalemu, ubwo nimureke dutakambire nyagasani, tumwiringire, duce bugufi imbere ya nyagasani n'imbere ya Nebukadinezari, ntacyo tuzaba. Aho kwiringira bariya abantu za Misiri zo n'ibindi bihugu byari bikomeye, nimureke turusheho kwiringira nyagasani, kuko nitutabigenza dutyo
tuzabona ingorane. Abahanuzi b'ibinyoma baragenda babwira umwami bati Yeremiya yasase, ahubwo arimo arahanura ibinyoma ari we. Turakomeye, iyo mana ye tuzarebe kumurengera. Ubwo batangiye kumutoteza asa nk'ubikomoza gato mu buhanuzi muri iki gitabo, anavuga ati barantoteje banze kunyumva n'ibindi n'ibindi. Baramutoteje kugeza ubwo bari bagiye kumwica, kubw'amahirwe inshuti ze ziramuhungisha, ahungishirizwa mu Misiri ari naho yaguye. Ibyakurikiyeho rero ni ibiye. Nebukadinezari yaraje afata Yerusalemu, yica abantu benshi, abandi abajyana bunyago mu ntangiro z'ikinyejana cya gatandatu. Yewe agera n'ibwami, abana ba Sedekiyasi umwami wa Yuda abicira imbere ye n'umwami amunoboramo amaso. Kristo Yesu akuzwe. Kubera iki? Bazize iki mu by'ukuri? Bazize kutumvira Uhoraho. Ibiro ntabwo ari ukubatera ubwoba, ubwo no kugira ngo twicare twumve n'ibyo twumvise mu isomo rya mbere. Jyewe, wowe, uwo mwashakanye, abana mubana, abo mu rugo rwawe, abo mu muryango remezo, ahandi ugenda, bitakureba, bitatureba. Nguhoraho aravuze ati abasekuruza banyu nabisabiye gusiba ibikurikira: nimwumve ijwi ryanjye, nzababera Imana, namwe muzambera umuryango. Nyamara ngo ntibumvise. Nimba twarumvise twebwe, Imana ishimwe. Nyamara nimba tutarumvise, tuhindure ingendo. Ngo ariko ntibumvise, ntabwo bateze amatwi, ahubwo bigenjereje uko bishakiye, maze banangira umutima ku buryo buteye ishozi. Aho bandebye bantera umugongo. Kuva basekuruza babo bava mu gihugu cya Misiri, sinigeze ntuza kuwohereza buri munsi abagaragu banjye bose n'abahanuzi kugeza na n'ubu. Nawe haraho Nyagasani yagukuye, haraho yakuye abasokuruza bawe. Wasanga yaragukuye mu bukene, yaragukuye mu buhungiro, yaragukuye mu burwayi, ariko ashaka kugira ute kumwumvira. Ngo ariko ntibanyumvise, nta nubwo banteze amatwi. Bashingaritse ijosi ryabo barusha abasekuruza babo ubugome. Niba navuga nti natwe twisuzume turebe aho duhagaze, ubasobanurira ayo magambo yose ariko ntibakumve, urabahamagara ariko ntibakwitabe. None rero ubabwire uti dore umuryango utumva Uhoraho Imana yawe. Kristo Yesu akuzwe. Biteye agahinda, ngiye kuvuga ngo muri iki gitondo Nyagasani arimo aratureba, wasanga natwe arimo atureba mu ndoro y'uyu muryango utumva Imana yawe. Kubera ko igihe yatubwiriye tugeze kuwa kane w'icyumweru cya gatatu cy'igisibo, umenya areba agasanga ntitwumvise uko yabyifuzaga. Menya areba agasanga ntitwamurebye, ahubwo twaramuteye umugongo ku buryo bumwe cyangwa ubundi. Menya areba agasanga ntiduhinduka, maze bikamubabaza. Ngo dore umuryango wanga kwigishwa. Kristo Yesu akuzwe. Umuryango wanga kwigishwa. Kandi koko muri iki gihe nimba ari ikintu kigoye abakristo gatolika benshi, nta bushakashatsi nakoze uhereye ku bivugwa, ntabwo dushaka kwigishwa. Umuntu aravuga ati ndashaka gusezerana ariko sinshaka kwiga, nimumbatiza ariko sinshaka kwiga, ndashaka kuririmba nta repetition, ndashaka kujya mu misa ariko muyihutishe mukureme ijambo ry'Imana na umeri. Tuzayisanga kuri YouTube. Ntidushaka kwigishwa. Yewe n'abanyeshuri bamwe barashaka diplome batize. Ngo dore umuryango udashaka kwigishwa, udashaka kumva iby'Imana, udashaka kumva amategeko yanjye. Ingaruka zabyo nuko nizihe kukuri kwarayoyotse ntikukirangwa ku munwa wawo. Kandi kuko niko bimeze. Urajya muri bisi murimo uvuva Kimironko mugana mu mujyi, umuntu bakamo ati ndaje imodoka yatinze ngeze guhamagana ndenzi musha muri Kimironko. Kristo Yesu akuzwe. N'umutuntu tworoheje tutari ngombwa.
ngo ukuri kwarayoyotse ntikukirangwa ku munwa wawe. Bavandimwe rero twongere twibaze ngo nyagasana aradushakaho iki muri iki gihe cy'igisibo. Ibintu bibiri bibumbye ibindi byose, kumva ijwi rye no gukurikira inzira twereka. Ngo ni bicya dusaba abavandi, kumva ijwi rye no gukurikira inzira twereka. Ijwi rye aravugira mu ijambo rye, mu ijwi ry'umutimanama wacu, mu nyigisho za Kiliziya, mu bavandimwe n'ubundi buryo bwinshi, ndetse no gukurikiza inzira twereka. Ariko kandi aranatubwira ati mwitonde mutavaho mu ndwanya. Dore ibimenyetso by'abarwanya nyagasani, harimo kutamwumva, cyo ni icya mbere, kunangira umutima, cya kabiri kumutera umugongo, cya gatatu gushingarika ijosi, icya kane, cya gatanu ubugome, cya gatandatu kwitirira sekibi ibikorwa bya Yesu. Kandi muri iki gihe biriho Kiliziya ni sekibi, papa ni Babiloni, kiriya kimenyetso ni shitani, n'ibindi n'ibindi byagiye biza no mubita abakristo gatolika bitwa ngo ko bafoye, nabo batangiye kuzana ubuyobe. Ingaruka z'ibyo byose rero ni izihe? Ni urupfu. Ingaruka z'ibyo byose ni ugukeka ko dusenga kandi ngo tumwinja, ngo bamusabye ikimenyetso bamwinja. Nyamara si ikimenyetso kirenze urukunda gukunda, kirenze amasakaramentu, kirenze kubuhumeka, kirenze kuba mukangiye kumuhabwa mu karisiya kandi ukamushengerera. Ni ikihe kindi ushaka? Tumutakambire adutsindire roho mbi, adukize ibituma tumutera umugongo byose, atubere Imana, natwe tumubere umuryango. Nitugenza dutyo, amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose azasendera mu mitima n'ubitekerezo byacu muri Kristo Yesu.